Ngo amadepo ngo ahantu hose nuko arambwira
ngo nimuhe amafaranga azinzanire none naramubuze bosi yaragiye kunyica mpita ngenda none umufashe iki ni uko nk'ibyo kurya rwose inzara iranyije ko umugabo wanjye aza tubivugana nta kintu ujya nkora tutazumvikanye muraba mukoze usimbyumva ni ukuri niko byagenze ntago nabera wambaye ishapure ihenze gutyo ukavuga icyo ishapure niyo kaka yampaye ngo nze ngendana na Yesu gusa muragendana aha uri muri kumwe turagendana ni mpamvu rwose nukuri mwamukoze ni ibyo kurya uyu munsi nayihuni ndagiye rero ndagiye uyu ninde makuru gawe we hano nta kintu gihari cyoka taha umuntu umuntu ufite amaboko n'amaguru urati uje gufunguza nahuye n'ibibazo boss ujyura umutima mwiza be bibazo navuye iwacu mutaro tonda ariko nawe ntukagira ase wajya ufasha ubuzi dore abangana nibo bazaga bitwikiye n'ububandi suri kumwita umwana wanjye akikanga ntago ntibandi bisi nkubise kubona ntago ndibandi ngo mudige ngukozeho n'ibibazo nahuye nabyo navuye iwacu icyangugu cyangugu yego ntazi naha mbona umukire mwiza pe uwo mukire ampakaza nuko akoresha ikirori boss nagiye kumugurira inzoga mpora n'umuntu arantubura amafaranga yose boss yenda kunyica yaragiye uyu uko wabaye ikigoryi ubwo wagamuhereye yarambwiye ngo afite depo ngo afite ngo amangazini ngo n'ibindi bintu acuruza ngo ibyo kunywa kandi nta wundi muntu arinze ubu ngubu nzarenda kunyica na boss yambwiye ngo niduhura azanyica izi nkweto yarakubwiye ngo afite depo nishakiraga ibyo kurya byonyine pe akomeza nkigendera shurumva atarahuye n'urwagusenya ntucecike wa mugore ase ko umucecekesha nta jambo ngira komera Tisi tu yeza kuzwa. Teta ryose. Tambuka. Muhibi jaji. Tambuka muntu yande sa arwa imbaraga. Muhe karibu. Aram sa arwa imbaraga sasa. Hazu, hazu. Muhe karibu. Karibu ariko nago tubyemeranyije. Wararyaye tata. Ndaje rero. Narahantu ngiye mu kazi. Mfite inama yihutirwa y'abashinzwe ibireti. Murakoze mugendane na Yesu Kristo. Yego yego yego. Ntunyicarire mu ntebe. Uyu muntu rero. Genda wicare. Mpase. Mpase. Ni ibyo kurya. Ndaje bindi turabigana. Komba nusuherewe. Komba nusuherewe. Ndaje madame. Ndaje. Neso utansinya amafaranga yo guhana ijoro. Amafaranga. Mbona kandi ngere ku mwajenti nkuhereza ibihumbi ijana. Kuzu haherere sibyo mahere rimwe se utarabamo iki ndabyo cy'umwe ye uwo muntu mufate neza nyabo ndakubwira ibyo sawa bite igize aramutsute namutse nda boss oke harya nshakugira ngo tuganire harya warambwiye mu masina gara witwa magorwa oke harya ngo barahuye n'ikihe kibazo nakoreraga umuntu w'umukire yarampaye akazi yarankundaga pe yakundaga no kumpa ibiryo byinshi yego na mabuja yarankundaga nuko umunsi umwe abafite ikirori hari abantu bari kuza kumusura antuma inzoga ndagenda ngeze mu muhanda mpura n'umuntu w'umusaza rwose pe ungana na papa yari umuntu w'umusaza nuko arambwira ngo nimuhe ngo amafaranga ngo acuruza inzoga ngo amadepo ngo amayoga yose ari ntango niwe ngo uyacuruza
ngo agiye kunzana inzoga ngo afite n'umuntu ngo uri buzinzanire anti ngo aho mitamubura bose aragiye kunyica pe ni imana yakinze kuboko okay none se akimara kugajana bahise bakwirukana ku kazi bose aragiye kunyica mita ngende yasanyirukana kurizamo ubuzererezi ubu ngubu ndaha ndashaka ibyo kurya niyo niyo nabonaniye kuri ibyo kurya gusa kuko iwacu ni kwene cyangwa sinazagerayo mbo okay ushaka kuba utanzi ntakinyuka nitwa Bijiyobija agerwaye Bijiyobija agerwaye ntabwo wamenya mbo naciye ku ruhande umusaza mwahuye akagutekinika ni njyewe nanjye nabitewe n'ubuzima nari ndimo nari ndi imbobo nanjye nta hepfo nta ruguru meze nabi amafaranga kandi kuko ni ingofero ndayibutse iyi ni njyewe rwose amafaranga wampaye rero naje ngororamo inkoko zirakura zirororeka nguramo inkwavu ngura inka ngura nuko uku nguko hano hameze nubwo wampaye ibiryo wamvuruka amafaranga ya bose akajya kunyihera akazi ko tuza yaguhembaga ngahe ibihumbi 15 guhera aka kanya rero naje kubaririza numva icyerekezo cyawe uko byaje kukugendekera mbura ahantu naca mbura inzira nabinyuzamo rero guhera aka kanya ntuzongere koza amasahani ubaye umwana mu rugo yego ufite umuryango ufite umugore oya uri ingaragu nguhaye ikibanza nzakubakira n'inzu nzagukwera nzaguha buri kimwe cyose wifuza ejo mu gitondo turajana mu mujyi na madamu tukujyana gushopinga ndare ukuntu umuntu ushopinga imyenda z'ibihumbi 500 tangire wambare neza gushopana ibiki kukugurira imyenda ntuzongere kugura kwambara ibi bintu nyoteri sibyo ikindi icara mu rugo n'iguruka ya televiziyo ibitotsi n'ibizi uje kuryama iwanyu nihe hajya ni cyangugu uracyafite ababyeyi barahari okay turabohereza na 400,000 bari utuntu baba bahashe bumve ku iyuri hari ikiri kuvayo ibyo mama yambwiye we humura yesu nanjye nzakugenda kuko ahageze byavuye muri wowe nari maze iminsi ndi muri pubeli ndikurya ibiryo abantu bataye namba n'amafaranga ya bose wawundi wampaga inyama ntacu ndafata imodoka tuzajyana tujye kumusura tumwishe nawe amafaranga ajye tukamusubiza ubu ntunze miliyari 3 nakomoye ku 200,000 bari baguhaye ngaho rero ugira kwanza gira ukarabe tuje mu kumangazini ukuremo ibyo byenda kamangazini n'amasahani ya mabuje kanze gatoya baba wambaye irigote kuramo icyo kinyoteri kireke bawambariyeho iryo goti naryo ndariguhaye ndakugura n'indi kositimu ibiryo byahiye ibyahiye okay duhurire ku meza dusangire nje nawe ndabishaka urakoze bose